bavandimwe nshuti z'umusaraba dusangiye urugendo rwo kujya mu ijuru nongeye kuba akaze kandi muri uyu mugoroba ngo twongere kandi tubane mu mwanya muto w'amasengesho reka dusuhuzanye ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Imana ikomeze kubanezeza no gukomeza kandi kuba imbaraga twongere twihangane tukomeze tube mu rugo kugira ngo dukomeze kumvira amabwiriza ya leta no gukomeza guhashika icyorezo bahaye ikaze rero Imana yo mu ijuru iba umugisha kadusenge dusangire ijambo ry'Imana mwanya mutoya dusa naho twakererewaho amasaha nkuko twari twabivuze ejo ngo twihanganira kubera impamvu runaka zitandukanye n'imvura yabaye nishi ndagira ngo mutu babarire reka dusenge hanyuma tuganire ijambo ry'Imana uyu ni wa mwanya wacu mwiza ukongera kandi kubana tubira ngo dusenge Imana turagushimiye kubwo ubuntu bwawe n'imbabazi zawe turagushimiye uyu mugoroba mwiza kandi uduhaye ukongera kandi kuba imbere yawe urakoze Imana yo kwizerwa watugire neza uyu munsi waturinze wabanye natwe wadufashije mu buryo butandukanye twongeye kandi kugira umugisha wo kuba imbere yawe aho turi mu miryango yacu turagushimira kuko wabanye natwe turagushimira kuko waturinze ijoro ryose turagushimira kuko waturinze amanywa turagushimira kuko tumakomeje kubona ukuboko kwawe gukomeye ukomeje kubana natwe Imana twongeye kandi guca bugufi kugira ngo tubabarire mu ntekerezo zacu mu mvugo zitandukanye mu bikorwa bitandukanye Imana utubabarire gukiranirwa kwacu twongeye kandi kuza imbere yawe utweze udutunganye udufashe jambo ryawe tugiye kuvuga ryo rifite imbaraga kandi abavandimwe babashe kuryumva kandi mwuka wera akomeze kudufasha no kubisha gusobanukirwa birango turusheho kumenya icyo ushaka ku buzima bwacu n'icyo wakoze ku buzima bwacu turusheho kuguha icyubahiro urakoze Imana urakoze mwuka wera tuguhaye ikaze ngo tuyobore muri byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ndakwakiriye kandi kugira ngo tubane aya masaha y'umugoroba Imana ikomeze gufashe kandi ikunezeze kongiye gushimira Imana kuko yaturinze uyu munsi wose ngira ngo tugaruke rero ku ijambo ryacu kugira ngo tuze kubona uko nanone dukomeza gusenga nkuko twababwiye n'amasengesho ahuriweho n'abakristu bose n'amatorero yose mu buryo butandukanye mu nzego z'igihugu cyacu nk'itorero twafashe uyu mwanya kugira ngo dusenge iminsi itatu guhera ku munsi w'ejo kugeza munsi w'ejo washize wa gatanu kugeza ku cumwe turimo dusenga dusengera ibyifuzo bitandukanye niko cyane cyane dusengera n'iki kibazo turimo kugira ngo Imana ikomeze dufashe muri ibi bihe turimo bikomeye kandi bitoroshe turizera neza ko Imana izakomeza kudufasha no gukomeza kuturinda nk'uko no kutubereka igisubizo nk'uko turimo dusenga twizeye imbaraga z'amasengesho mu buryo butandukanye nguhaye ikaze rero reka mvuga amagambo make hanyuma tuze kandi kongera gusenga dufatikanije nawe turi ku ijambo ryacu rivuga ngo ubushobozi n'ubutware duhabwa na Yesu Kristo ubushobozi n'ubutware duhabwa nk'abizera nyuma y'umuzuko wa Yesu Kristo rero twabivuze amagambo menshi uyu munsi rero turi ku ciciro cyangwa se igice cya kane nsa n'uri kugana ku musozo w'iri jambo turimo twigaho tureba icyo Yesu yakoze mu buzima bw'abizera mu buzima bw'abakristo abamwizeye Yesu yaduhaye iki Yesu yadukoreye iki Yesu yadusigiye iki nyuma yo kuzuka twavuze byinshi kubijyanye n'ubushobozi n'ubutware duhabwa n'amaraso ya Yesu Kristo duhabwa no kuzuka kwa Yesu Kristo nk'abizera twarebye uko tubukoresha n'uburyo ubwo ari bwo n'igihe cyacyo dushobora kubukoresha kandi nibyo dusabwa kugira ngo tugire access ku bushobozi n'ubutware twahawe kubwo muzuko wa Yesu Kristo uyu munsi rero nagize ngo nifuje ko tuganira iri jambo rivuga impamvu ki Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware nk'abizera impamvu ki Yesu yadusigiye
ubushobozi n'ubutware nkabize. Ndatekereza ko twavuzeho byinshi kugira ngo ubushobozi n'ubutware tubukoreshe, nuko tugomba kumenya ko tubufite, nuko tugomba kumenya ko tubufite nkabize, hanyuma rero tukabukoresha nkabazi icyo turimo dukoresha icyo ari cyo, nkabazi ubushobozi n'ubutware duhabwa na Yesu Kristo nkabizera. Uyu mugoroba rero nizihe mpamvu, nagira ngo turemwe zimwe zingahe, hanyuma turebe n'impamvu Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware kugira ngo tumenye neza inshingano dufite, tumenye n'impamvu twabihawe nkabizera, nkabazi icyo turimo dukoresha icyo ari cyo, impamvu rero ubushobozi n'ubutware duhabwa na Yesu Kristo nkabizera. Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware. Yesu uyu mugoroba rero yarazi neza isi, nagira ngo turemwe zimwe zingahe, yarazi neza hanyuma turebe adusizemo. Yesu yadusigiye ubushobozi mu buryo butandukanye, adusiga azi neza isi kugira ngo adusizemo, tumenye neza ibyo yahuriyemo inshingano dufite, gusa yarazi tumenye n'impamvu n'intego yamuzanye kuri iyi si, abazi kandi yaje icyo turimo dukoresha icyo ari cyo, yaje ari Imana. Impamvu rero yaje ari Imana mu ishusho y'umuntu azarima. Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware. Yesu ngo ajye kuzamuka ajya mu Yesu uyu mugoroba rero yarazi neza ihari amagambo yavuze yarazi neza Yesu turebe adusize ubushobozi. Yesu yadusigiye tubivugaho agiye ku buryo butandukanye, agiye kujya mu ishuri adusiga yarazi neza kugira ngo yibayemo, yarazi tumenye neza yahuriye mu ntambara zirimo, gusa yarazi tumenye n'impamvu yarazi rero nkabize yaje ijo turimo dukoresha yaje ari impamvu rero yaje ari neza umuntu avuye mu Yesu azariye. Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware n'ibishobora kurwanya abizera. Rero ahitamo kudusigira ubushobozi n'ubutware. Imana ihimbazwe ko ari Imana yo kwizerwa, ko ari Imana ituzi ikamenya n'isi turimo, izitere neza turimo dukoreraho, irabizi izibirimo, izibyo duhanganye nabyo, izibitugoye, izibituremereye. Niyo mpamvu yadusigiye ubushobozi n'ubutware. Yesu rero kubwo kumenya isi adusizemo, yavuze amagambo atandukanye. Reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 10 umurongo wa 16. Ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 10 umurongo wa 16. Bibiliya iravuga ngo dore mbatumye nk'intama turimo hagati y'impyisi. Tere neza turimo dukoreraho, irabibona imoso bani Bibiliya ijambo ry'Imana hagati y'impyisi. Nuko rero murabe inyaryenge nk'inzoka, mube n'abanyamahoro nk'inuma, mujye mwirinda abantu kuzamuka ajya mu mugoroba yarazi neza ihari amagambo yavuze yarazi neza impamvu rebe adusize ubushobozi Yesu tubivugaho azabaga bizarwanye abatware adusiga yarazi neza kugira ngo yibayemo barampora, tumenye neza muzabashyira bwo guhamya, gusa yarazi tumenye n'impamvu rero nkabiri ijambo rero Yesu bashyiriye abiyaje ari mabara. Impamvu rero yarazi yarazi avuye umuntu asize azariye. Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware, basigaye bishobora kurwanya abizi, yarazi n'intambara zishobora kuzavuka hagati yabo, ahitamo kusigira ubushobozi n'ubutware. Yesu ababwira aya magambo, arababwira ngo dore mbatumye, mbatumye mwisi, mbatumye muri intama hagati y'impyisi cyangwa hagati y'amasega. Ariko arababwira ngo nuko rero muraba abanyaryenge, mu yandi magambo mugira ubwenge nk'ubw'inzoka, mube abanyaryenge inzoka, muraba abanyabwenge inzoka. Kubera iki Yesu yakoresheje iri jambo avuga ngo muraba abanyaryenge cyangwa muba abanyabwenge nk'inzoka? Kandi yarazi neza inzoka ikivuga icyo ari cyo.
Yesu nagira ngo nkubwire ko aha yavuze mu mpamvu yarazi neza adashidikanya ahamya neza icavugiye ko tugomba kugira ubwenge nk'ubw'inzoka. Mu yandi magambo, Yesu yarazi neza ko isi turimo abanzi turwana nabo ni batatu, n'isi na Satani n'abadayimoni n'umubiri wacu. Isi, Satani n'umubiri wacu. Ba umubiri wacu hari abavuga ko ari urusengero rwo guhimbaza mu Imana, urusengero. Ariko nanone umubiri bishaka kuvuga iki mu bundi busobanuro? Ni kamere, ni kamere nicyo bishaka kuvuga. Imibiri, imbuto za kamere ziza mu shusho y'umubiri. Umubiri rero niwe turwana nawo, turwana na Satani, tukarwana n'isi, tukarwana n'umubiri. Rero Yesu avuga aya magambo ashaka kwereka abizera, ashaka kwereka intumwa, arababwira ngo nubwo mumeze nk'intama mbatumye mu masega ariko mugira ubwenge nk'ubw'inzoka. Ndagira ngo nsobanure aya magambo umwanya muto hanyuma dusenge. Ariko wibuke ko nimo mvuga ngo impamvu Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware nk'abizera muri iyi si turimo. Yesu yarabizi, yarazi isi ukuntu igoye. Rero nagira ngo nkubwire ko mu gihe cyose utariyumvisa, utaramenya ko ufite ubushobozi n'ubutware twasigiwe na Yesu Kristo nk'abizera, mivuga ngo ufite ibibazo, nta position ufite, ntabwo uramenya uri ku rugamba, ntabwo uramenya ko uri mu ntambara. Ndakubwira ko igihe wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, wa munsi wahise utangira urugamba. Ntabwo urugamba rwacu rero ari urwo kurya no kuryama, ntabwo urugamba rwacu rero ari uruntu ari ikintu cyo kurebera. Oya, Satani araturwanya atatubembereza, Satani araturwanya ataduhereza umwanya, ntabwo ahwema. Satani aturwanya ku kintu icyo ari cyo cyose, akaturwanya umwanya uwo ari wo wose, akaturwanya mu nzira izo arizo zose, akaturwanya mu bumenyi ubwo ari bwo bwose. Ni ukuvuga ngo aturwanya mu buzima ubwo ari bwo bwose. Yesu rero azi neza intambara duhura nazo muri ubu buzima bwacu, azi neza intambara tugenda duhura nazo muri ubu buzima. Ni ukuvuga ngo mu gihe cyose utaramenya ko uri mu ntambara, utaramenya kuko uri ku rugamba, buri gihe cyose uzahora uri defeated, uzahora uri munsi y'ibirenge bya Satani. Satani azahora gutwaza igitugu uko ashaka, Satani azahora gutega uko ashaka, azakwinjirana uko ashaka. Ni ukuvuga ngo usa nkaho uba mu nzu ariko iri ku murara, ni inzu idakinze. Nta mbaraga dufite mu gihe tutazi ibyo Yesu yakoze mu buzima bwacu, mu gihe tutazi ko turi mu ntambara, mu gihe tutazi ko turi abarwanyi. Satani uturwanya ntatuberekera, Satani uturwanya ntahumeka, ntiyicara, ntasinzira, ntajya ku isoko, ntajya mu ishuri, ntajya hari hose, ahora turwanya uburyo bwose, ijoro n'amanywa araturwanya. Ariko ndashima Yesu wadusigiye ubushobozi n'ubutware. Satani yaratsinzwe, Satani nta mbaraga afite, Satani afite iterabwoba. Kubera iki? Iyo asanze umuntu atazi ijambo ry'Imana, atazi ko afite intwaro. Pawulo yaravuze ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwose bwa Satani. Bivuga ngo mu buzima bwacu dufite intambara, mu buzima bwacu hari ibigeragezo, mu buzima bwacu hari ibyo duhanganye nabyo. Niyo mpamvu tutagomba kuryama, niyo mpamvu tubakangurira gusenga, gusoma ijambo ry'Imana, turabinginga kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwose bwa Satani. Ni ukuvuga ngo menya ko uri mu ntambara, ntabwo Satani akureka na gatoya. Ariko nkubwire kandi ko hari humure, nubwo intambara zihari, nubwo ibibazo bihari, nubwo ingorane zihari, ndagira ngo nkubwire ko Imana yacu iratuzi, iratuzirikana, iraturinze, ntisinzira, ntiryama. Vuga haleluya. Imana yacu ntisinzira, Imana yacu ntiryama. Nubwo Satani yabyuka, nubwo Satani yahagarara, nubwo Satani yatwitambika, nubwo Satani yaturarira ku ijoro, ariko ndakubwira ko Yesu Kristo atubereye maso. Yesu Kristo ni ingabo idukingira. Yesu Kristo yaduhaye ubushobozi n'ubutware. Turi maso, tugomba kuba maso ba Kristo, tukamenya icyo duhanganye nacyo, tukamenya icyo duhanganye ko kitaduhe, nta mwanya kiduha. Niyo mpamvu abakristo akenshi tunanirwa gukora ibyo twakagombye gukora, kutamenya
kudatekereza ngo tuzirikane ibyo Yesu yavuze kuri twebwe, ibyo Yesu yaduhaye ku buzima bwacu. Dufite ubutware n'ubushobozi duhabwa na Yesu Kristo. Imana ishimwe ko yadusigiye ubushobozi n'ubutware. Satani nubwo hari, Satani nubwo azenguruka amanywa nijoro, nubwo aduhiga, nubwo aduteza ibyago, nubwo aduteza makuba, nubwo aduteza inzara, nubwo aduteza ubukene, nubwo aduteza indwara, ariko Yesu ni muzima. Yesu yaratsinze. Yesu aduha amahoro atarondoreka. Yesu yaduhaye ubushobozi n'ubutware. Vuga ngo haleluya. Nyakira uvuge ngo haleluya nk'umukristo wizeye. Ndakubwira ngo dufite ubutware n'ubushobozi twahawe na Yesu Kristo. Impamvu yadusigiye ubushobozi n'ubutware nukugira ngo tubashe guhangana n'isi n'umubiri na Satani. Iyo tuzi neza abo turiyo muri Kristo Yesu, Satani ntabwo badutera. Iyo umukristo ahagaze mu kuri kw'ijambo ry'Imana, iyo umukristo azi ubushobozi n'ubutware afite buri muri we, zambaraga zazuye Yesu Kristo nizo zikorera muri twebwe. Dufite ubushobozi n'ubutware, tugomba gutegeka mu izina rya Yesu kubwo ubushobozi n'ubutware dufite Yesu yaduhaye. Rero nagira nkubwire, ese kubera iki Yesu yavuze ngo tugire ubwenge nk'ubw'inzoka? Nukubera iki Yesu yavuze ngo tugire ubwenge nk'ubw'inzoka? Icyambere ndabicamo nihuta, icyambere inzoka iyo yinjiye mu mwobo, iyo yinjiye mu mwobo imanuka ibicurisa umutwe imanuka, ariko yigeze hasi irongera kandi kazamura umutwe. Ntabwo iyo wibeshe ugashyira mu kuboko, ni ukuvuga ngo irakoma irakuma, ariko inzoka igira ubwenge, inzoka iramanuka ikongera ikazamuka. Bivuga iki? Natwe nubwo rimwe na rimwe ibibazo bidukandamiza, ibibazo bikatujyana hasi, nuvuga ngo tugomba kugira ubwenge nk'ubw'inzoka. Nujyo mvugiye kunanirwa ukumva ugeze hasi, garuka utumbira Yesu ku musaraba, garuka unamura amaso yawe, menya icyo Yesu yakoze ku bugingo bwawe. Ubwenge bw'inzoka igira ubwenge butangaje. Ntabwo inzoka ishobora kumanuka inkoni igera hasi ikomeze uko yamanutse, izigera hasi ikongera kandi kazamura umutwe igateka. Wowe uri kunyumva, reka nkubwire, nubwo ibibazo bihari, nubwo intambara zihari, nubwo Satani aturwanya buri munsi, nubwo nahari bituzengurutse, ariko ndimo nagira ngo nkubwire, ubure amaso yawe, rarama wongere utumbire urebe mu ijuru. Ibuka Yesu icyo yakoze ku bugingo bwawe, ibuka Yesu ukurinze, tumutumbire kuko ari we banza ryo kwizera. Nibuka Abisirayeli bageze mu butayu bariwe n'inzoka, Imana ibwira Mose, Mose ataki Imana, aramubwira ngo genda ucure, iramubwira ngo genda ucure umuringo ucure mu muzo kuyimanike, umuntu wese uzubura amaso yakareba azabasha gukira uburibwe. Abubuye amaso yabo bakareba, bakareba inzoka Mose yamanitse ku giti barakize. Ubura amaso yawe wongere urebe utumbire Yesu, ibazo nibije biza tuzamura amaso yawe wongere utumbire mu ijuru. Yesu arahari, ni muzima, nawe arakuzi kandi aragukunda. Dutumbire Yesu niwe banza ryo kwizera. Muri mbyara byo ngo tumbira Yesu niwe gisubizo, tumbira Yesu niwe gisubizo cyacu. Yesu niwe byose, Yesu niwe mbaraga, Yesu niwe uri muri twebwe. Ubura amaso yawe mu bitekerezo wongere urebe Yesu, Yesu akwitayeho kandi aragusubiza. Icya kabiri kiranga inzoka, inzoka buriya igisa naho igeze, inzoka ibara rya isa naho igeze. Ni ukuvuga iki? Aha rero bishaka kuvuga inzoka iyo igeze ahantu hari icyatsi kibisi, isa n'icyatsi kibisi, iyo igeze ibara ihasanze niyo niko isa, ijya yihindura rya bara ihasanze. Ibishaka kugira ngo ijyane yikamufure, ijyane na bwa buryo isanze hahantu na rya bara isanze hahantu, kugira ngo umuntu ntapfe kuba yayibona, umuntu ntapfe kuba yarabukwa kuko ari inzoka. Abakristo rero dore ubwenge tugomba kugira. Niba ugeze ahantu jyumenya ko ugomba kwitwara mu buryo b'abantu ushaka kugendana nabo, reka gushaka kwigaragaza, gira ubwenge, ushaka kwigaragaza uwuriwe, banza witonde ujyane nabo, use nabo. Yesu iyo yageraga ahantu yasaga n'aba bantu kugira ngo inyigisho ari butange zibinjire, akabanza akisanisha n'aba bantu, akabegera akabumva kumva ibibazo byabo, kugira ngo inyigisho ari butange zose zigire impact bazumve, kuko
yasa yigishaga inyigisho zijyanye naho ageze niba ari abana yigishaga inyigisho z'abana niba ari abahinzi yigishaga inyigisho zijyanye mu buhinzi agatanga ingero bijyanye n'ubwami bw'Imana niba ari abarobyi niko yakoraga niba ari abanyabwenge yabanzaga agahinduka nkabo akagenda nkabo agakora nkabo niba ari abanyigisho niba ari abayobozi niko yakoraga bisaba iki bisaba rero ko n'abantu akabegera akabumva ibibazo byabo kugira ngo inyigisho ari butangire zose twisumbuza tugashaka kwigira ibihangange tugashaka kuyita amazina remere yakomeye ariko menya situation y'ahantu yana n'abantu menya ubuzima bakeneye menya aburi kumwe nabo kugira ngo umenye kuri bukore umenye ko umenye ko ubana nabo umenye ko inyigisho utanga bigaragaza ubuzima bwawe turi umunyu w'isi turi umucyo w'isi nicyo bibiliya itubwira icya gatatu buri inzoka ntigisaza inzoka igeze mu zabukuru uruhuru maze kwikora iri yiburura inzoka buri gihe cyose ipfa ariko yishwe ariko inzoka ntizipfa gupfa inzoka ntigisaza ubundi abashakashatsi n'abahanga niko bavuga inzoka iri yiburura ikongera kandi ikaba umusore ikaba nshyashya bivuga iki abakristo duhora tugomba guhora turi bashya nubwo umubiri w'inyuma wasaza ariko umuntu w'imbere arushaho kuba mushya tugerageze kujya duhinduka kandi guhinduka kwacu nuko tugomba gusa na Kristo tugomba kwitwara nka Kristo tugira wa mutima wari mu Kristo kugeza igihe tugera mu zabukuru dukomeye umuntu w'inyuma nubwo yasaza ariko umuntu w'imbere ahora ari mushya niko Pahoro yavuze yaravuze ngo abantu batwita bakene ariko dutungishije benshi abantu babona ko ntacyo tumaze ariko dufite abo tumariye Pahoro yavuze ingero zitandukanye ndimo nakubwira ngo uhora uri mushya hora uri mushya wiyiburura intege nke ntizikaguherane ibibazo ntibikaguherane ujya wumva kuri hejuru ya byose hazagera igihe wongere wibuke wongere kandi witekerezeho wongere ube mushya Yesu nicyo dushakaho Yesu adushakaho ko duhora turi bashya buri gihe cyose Imana igufashe kugira ngo ugire imbaraga zo kongera kandi kuba mushya ibi bihe bikwigishe ibihe bitugezeho bikwigishe wongere kandi wire uwo mushya wongere ugarukire Kristo wongere uhindukire Kristo wongere kandi utekereze ku bw'imbaraga z'Imana hindukira Kristo ngwino wongere Yesu aragushaka kuba mushya Bibiliya ivuga ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho iyo turi muri Kristo Yesu turi byaremwe bishya ndagira ngo nkubwire ngo ongera utekereze wiyuburure ntabwo Bibiliya ivuga ko tugomba gusaza mu mwuka ntitugomba gusaza umuntu asaza mu gihe yakoze ibyaha iyo wakoze ibyaha ubushaje ariko iyo wongeye kwihana ukongera kandi ukatura ibyaha byawe urongera ukaba mushya ukaba umusore icyakane inzoka niyo iha umwana wayo ubumara buriya inzoka ubushakashatsi buvuga ko inzoka iyituraze abana bayo kuko iratera amagi inzoka iyituraze igiruma umwana wayo mu murizo bwa bumara bugakwira inzoka yose ni ukuvuga ngo inzoka iyo ituraze ubwana bwayo iraburuma kugira ngo ubumara bwayo buyibemo ubumara bwayo buyijyemo nuko niko zihananana ubumara bwayo rero abakristo dufite Yesu Kristo tugomba gusa na Yesu Kristo imbuto zacu zigomba gusa na Yesu Kristo niba umusaraba hari cyo twakiri hari cyo twamenye bisa nkaho tugomba kuba twararumwe na Yesu Kristo ubushobozi n'ubutware dufite tugomba kuba twarabuhawe na Yesu Kristo tugomba kuba twarabuhawe wa munsi Golgota ku musaraba niho hari amateka twahindutse abara abasinzi abara abasambanyi abara abarwanyi abara abajura umunsi Yesu ku musaraba yanesheje Golgota ni twahinduriwe amateka natwe tuba bandi duhinduka turimurwa tuvana mu isi twari turimo tujya mu yindi si kubwa imbaraga z'Imana tuva mu mbaraga twari turimo duhabwa izindi mbaraga no kuvuga ngo ubumara dufite tugomba kuba turimo bugomba gusa no bwa Yesu Kristo kandi mu nyigisho za Bibiliya zivuga ko akenshi iyo tubyaye abana iyo duhaguruka abana mu mwuka bagomba gusa natwe akenshi turi mu guhagurutsa abo tutigeze turuma ntabwo twabigishije ntabwo twabatoje
ntitwababyaje ubutumwa niyo mpamvu turimo kugira inzitizi turimo kugora birimo kugora turimo kugorwa mu mubiri mu murimo nako niyo mpamvu turimo kugira ibibazo bitandukanye ugasanga uwo waruzi ko uhagurukije kujya kugufasha ahubwo agiye kukurwanya nukubera ko nta bumara afite bwawe nta mwuka afite wawe nta mbuto afite zawe ntiwamubyaje ubutumwa ariko ndagira nkubwire ko abo twakagombye kohereza bagomba kuba basa natwe abo twagahagurukije bagomba kuba basa natwe niyo mpamvu bitubwira ngo natwe tugira umutima wari muri Kristo Yesu dusa na Kristo niba twarabyawe na Kristo tugomba kugaragaza ubumara bwa Kristo tugomba kugaragaza imbuto za Kristo icyo rero ni kimwe Yesu yavuze ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka icyakane nuko tugomba gusa na Kristo tugomba kugenda nka Kristo tugomba gukora nka Kristo icyagatanu ari nacyo nsorejeho inzoka igira makenga inzoka igira ubwenge inzoka igira ubwenge bwinshi mu buryo ishobora kuba no mu nzu mukabana nayo kandi utarabimenya inzoka igerageza kwikamufura iraza mu nzu mukabana igira makenga bibira tubwira ngo tugira makenga tugira ubwenge nk'ubw'inzoka tugira ubwenge nk'ubw'inzoka gira makenga aho ugeze hose menya uko witwara menya uko ubana n'abantu menya uko uvugana n'abantu menya uko ukorana n'abantu ibi rero niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka reka nkubwire inshuti yanjye igice aricyo cyose aho ubana n'abandi aho ukorana n'abantu menya uko witwara no kubana n'abandi inzoka igira amakenga adasanzwe mu gice aricyo cyose bahantu mukuru rugero kuri Yosefu aho yagiye aba hose yagiye agira ubwenge agira amakenga yagiye abana n'abantu neza abo munyamugisha kubera ko yari yitwaraga gutandukanye n'abo yari asanzeho ariko wasangaga afite ubwenge wasanga amenya uko yitwara inzoka igira amakenga akomeye rero bavandimwe nshuti zanjye mu nkurikiye reka nkubwire ngo Yesu Kristo yaduhaye ubutware n'ubushobozi kugira ngo tubashe guhangana n'intambara duhura nazo nusoma amateka ya Bibiliya irakubwira abantu barwanye kuva mu isezerano rya kera hahozeho intambara nubwo barwanaga mu buryo bufatika bw'umubiri ariko tubizana muri ubu buzima bwa none mu buryo bwo mu mwuka niba Mose yararwanye intambara zitandukanye kandi akazitsinda ni ukuvuga ngo Mose yarazi neza ubutware n'ubushobozi yahawe n'Imana muribuka igihe yavukiye hariya muri Egiputa mwibuka ukuntu yavutse byari bikomeye ibyo yaciyemo byose muribuka atangiye kumenya ubwenge atangiye gukura atangiye kugenda asanga bene wabo nabo barimo barwana babamereye nabi ariko hari ikintu yakoze kubera ishyaka yari afite muri we kubera umutima wo gucungura bene wabo kubera umutima w'ubutwari n'ubushobozi kubera icyo Imana yari yarakoze mu mugambi wayo Mose arwana intambara itoroshye yagiye kumuviramo nyuma aza guhunga Imana yabonye ko ari uwo kwizerwa ibona ko afite ubutwari n'ubushobozi imujyana Yetiro kujya kwa Yetiro ijya kumwigisha imujyanayo iramutoza iramwigisha muribuka neza ko Yetiro Bibiliya itubwira ko avuka kwa Aburahamu ni ukuvuga ngo Yetiro ko yakomokaga mu rubyaro rw'umutambyi kwa Aburahamu iriya rero yari ari Imidiyani nuko yarategereje kuzatoza Mose kanitonda aho byumve neza umunsi Aburahamu yaravuye gutamba Isaka baza babwira Sara makuru Isaka amubwira uko byagenze amubwira ko ise amuhushije kumwica Sara Bibiliya itubwira ko uwo munsi niho duherukira amakuru yatangajwe n'ibyo Aburahamu yakoze baratandukana Aburahamu abyarana n'undi mugore witwa Ketura niho Yetiro akomoka n'umuhungu wa uyu mudamu wo kwa Ketura n'uyu mudamu wa Ketura wa Aburahamu agiri Midiyani aza ategurirwayo kugira ngo azatoze Mose amutoze iby'ubutambyi kugira ngo azayobore ubwoko bwa Isiraheli kuba yarabaye Midiyani yarahunze muri Egiputa ahunga Farawo kwari kugira ngo ategurwe nk'umutambyi kugira ngo azayobore ubwoko bwa Isiraheli
mosi umunsi yararagiye intama muribuka neza ko ari wo munsi Imana yamwiyeretse iramubwira ngo igihe kirageze numfiye gutaka ubwoko bwanjye bwa Isiraheli subira muri Egiputa kugira ngo uje kubavanayo mosi araharira muzi by'Imana yamubwiye nibyo yamwetse rimenyetso Imana iramubwira ngo ngiye inkoni iyo nkoni ufite niyo izaba intwaro uzajya ukoresha imbere ya Farao n'imbere y'Abanyisiraheli iyo nizakora ibitangaza nibikome buri inkoni ivuga ubutware n'ubushobozi Imana yari muhaye nico byerekanaga Mose arazana ya nkoni muribuka ko yagiye irambika imbere ya Farao igakora ibitangaza muribuka ko yayirambuye hejuru y'amazi inyanja itukura icikamo inkoni ikora ibitangaza muri ya bwa ubushobozi n'ubutware Imana yari yarahaye Mose natwe Yesu agiye kuza adusi aza afite ubutware n'ubushobozi kandi yari yiteguye kubusigira umwana w'umuntu ubu dufite ubutware n'ubushobozi twasigiwe na Yesu Kristo nitwakagombye gutsindwa kandi dufite ubutware n'ubushobozi haleluya vuga ko Yesu yaguhaye ubutware n'ubushobozi uhagaze mu mwanya wawe ureke kugira ubwoba ntukajugire ejo nabivuzeho abakristo turangwa n'ubwoba nuko utagira kwizera kutamenya icyo Yesu yakoze ku bugingo bwacu ndimo nagira nkubwire ngo intambara zahereye kera mu isezerano rya kera kugeza n'uyu munsi intambara ntizashira zizashira umunsi itorero rizazamuka tukajya mu ijuru ariko ubundi duhanganye n'isi duhanganye na Satani duhanganye n'umubiri duhanganye na kamere duhanganye n'ibibazo bikomeye duhanganye n'intambara zikomeye ariko ndakubwira ngo Yesu icyo yakoze kirahagije icyangombwa ni ukumenya ko yaduhaye ubutware n'ubushobozi yarabudusigiye impamvu rero yadusigiye ubushobozi n'ubutware ni ukugira ngo duhangane n'iyisi duhangane na Satani duhangane n'umubiri mu Kristo muvandimwe nshuti yanjye wowe nkurikiye menya neza ko Mose yarwanye kandi yari umugaragu w'Imana menya ko Yeshua yarwanye Yeshua yararwanye Mose binjiraga muri Kanani ayo n'amateka munsi binjiraga muri Kanani basanzemo abanyamahanga benshi ariko Imana yaramubwiye ngo ntiyagire n'umunyamahanga n'umwe muzasiga ntiyagire umugi n'umwe wabo muzasiga habamo intambara ikomeye Yoshua ararwana igice cya 11 umurongo wa 23 Bibiliya ivuga ngo Yoshua yinjiye muri Kanani yararwanye intambara yirukanamo abanzi bose icyo gihe igihugu kigira ihumure Yoshua abona uko agabanya Abisiraheli igihugu arakibagabanya nyuma yabwo rero igihugu mu kigira amahoro ni intambara tuzihoramo igihe cyose tutarageraho Imana duhamagara kugera hari intambara yewe buri intambara yose aho tugeze tugomba kurwana buri intambara yose igira ibigeragezo byayo igira uburyirwanwa ni ukuvuga ngo aho ugeze urwego rwa rwose rurimo intambara ndakubwira ngo n'urwo rwego rurimo intambara gusa ni ukugomba kumenya ko ufite ubutware n'ubushobozi twahawe na Yesu Kristo kandi yabuduhaye kugira ngo duhagarare turwane kigabo kandi turwanire gutsinda reba Gideon yararwanye abacamanzi gice cya 7 umurongo wa 14 Gideon yararwanye intambara ikomeye muri bukurugamba yararwanye n'abafilisitiya aho bari bikoreye ibibindi aho babikubise hasi kandi biri mu busa izo ni strategy ariko nico Imana yari yamubwiye humura ndi kumwe nawe yararwanye intambara mu buryo butandukanye reba Daudi dusanga muri bireyagi yarwana intambara zitandukanye abo nibo niyo nkubwira bagiye barwana mu isezerano rya kera barwanye intambara mu buryo bukomeye uribuka Daudi ukuntu ihanganye na Goliyati Daudi ihanganye na Goliyati Goliyati yaramututse amusuzugura asuzugura Abisiraheli n'Imana yabo ariko Daudi yaje afite umugambi Imana yari yategetse ko Daudi ari uzarwana akanesha Goliyati Daudi yaje Imana ibizi neza ko amavuta yari yamusizeho Daudi wari wiyizi Daudi wari warabanye n'Imana yari yabonye imutsindira intare n'idubu Daudi yari ashikamye yarahagaze yari azi ubutware n'ubushobozi afite niyo mpamvu yashize manga agahangana na Goliyati bahanganye na Goliyati Daudi aramutsinda kubera ko yari azi uwo ari we yaravuze ngo nguteye mu izina ry'Imana Isirayeli wasuzuguye ugasuzugura n'ingabo za ndagutsinda uyu munsi ndagarusiga byo mu kirere nyamara niko byabaye niko byagenze ndimo ndakubwira intambara reba Elisha intambara yarwanye igice cya 6 abami ba 2 kugeza ku murongo wa 17 Elisha yarwanye intambara ikomeye reba Yoshafati yarwanye intambara ikomeye abo bose ndimo ndakubwira ni abarwanye intambara zikomeye uyu munsi rero
Yesu turimo turimo dufite ubutsinzi n'ubutware dufite ubushobozi n'ubutware no kuvuga ngo Yesu icyo yakoze impamvu yadusigiye ubushobozi n'ubutware nibyo gande ndakakubwira impamvu Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware nuko yarazi isi turimo nuko yarazi byo duhanganye nabyo kuko Yesu yabaye muri isi agiye kuzamuka adusigira ubushobozi n'ubutware ndagira nkubwira inshuti yanjye ngo nsoza kandi nguhumuriza ngo ukomeze icyambere menya ko Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware niba ubizi ko Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware hagarara kigabo kandi nkubwire ngo uri mu ntambara Yesu yabikoze abizi ko turi mu ntambara n'uyu munsi ko turarwana n'uyu munsi hari ibyo duhanganye nabyo n'uyu munsi hari ibidushinyikiye n'uyu munsi hari ibituraza ijoro hari ibituraza inshinga uyu munsi dufite ibyo dukeneye ni ukuvuga ngo duhora mu ntambara buri gihe cyose turimo turarwanira kujya imbere turimo turarwanira gutsinda turimo turarwanya ibyaha ni ukuvuga ngo duhora mu ntambara duhora mu ntambara Satani yabibye ikinyuma mu muntu Imana yarabibye mu kuri bihora birwana ni ukuvuga ngo duhora mu ntambara ukuri uhora kurwana n'ikinyoma ariko reka nkubwire ko ukuri kwatsinze niba wizeye ko ukuri kwatsinze muri wowe ukaba wizeye ko Yesu Kristo yatsinze urupfu na kuzimu akabikiye buryo bw'Imana yadusigiye ubushobozi n'ubutware vuga haleluya yadusigiye ubushobozi n'ubutware ndakubwira ngo ibyo ubona biguteye ubwo ibyo ubona biguhangayikishije niba ari ubugumba niba ari ubukene niba ari indwara niba ari icyo ari cyo cyose ubona biguhangayikishije icya mbere menya ko ufite ubushobozi n'ubutware atura mu izina rya Yesu vuga ijambo mu izina rya Yesu gira icyo ubwira icyo kibazo gira icyo ubwira ibyo bihe gira icyo ubwira icyo kintu kikubangamiye Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware kandi icyo nshimira Yesu nuko iyo tubwiye Yesu kubera ko twishingikirije ku bushobozi n'ubutware yaduhaye ubushobozi n'ubutware tuvuga ni Yesu Kristo Yesu Kristo niwe imbaraga zacu Yesu Kristo niwe bushobozi bwacu Yesu Kristo niwe byose iyo tumubwiye dusinya peo nawe akuzuza ndagusaba kugira ngo menya ko wahawe ubushobozi n'ubutware wongere ubitekereza muri aya mezi muri uku kwezi muri ibi bihe muri izi nyigisho umenye ko turi abatsinzi umenye ko turi abatware ibyo byose ubona bikutubangamiye ibi byose ubona biduteje ibibazo nakubwira ngo tubibwire ijambo rimwe Yesu ni umushobozi Yesu yaratsinze Yesu yaratuneshereje Yesu ari kumwe nawe kandi Yesu akomeza aganze kandi Yesu akomeze akuneshereze komeza wizere nawe ukomeze umuhanga amaso ni igisubizo cyawe reka dusengane nawe nkubwira ngo impamvu Yesu yadusigiye ubushobozi n'ubutware kwari ukugira ngo tuzaba abatsinzi n'ubundi turabatsinzi imbere y'Imana turabatsinzi imbere y'ibibazo byacu byose twaratsinze kubera ko Yesu yatsinze Imana iguhe umugisha Imana igufashe kandi Imana ikomeze kunezeza wumve ko ushoboye ntihagire ibigutera ubwoba ibihe ntibiguhangayikishe ubukene ntibuguhangayikishe ubuguma ntibuguhangayikishe uburwayi ntibuguhangayikishe ni iki guteye ubwoba menya ko icyo Yesu yakoze ku buzima bwawe kirahagije Imana ikumpera umugisha uhagarare mu butsinzi Yesu yaranesheje Yesu yaranesheje vuga haleluya kadusengane nawe Mana uri igisubizo Mana uri imbaraga Mana uri amahoro Mana uri byose ni wowe twizeye uyu munsi kuba duhagaze mu bushobozi n'ubutware waduhaye igorigota turagushima Mana haleluya turagushima data shimwa ushirwe hejuru uvugirizwe impundu ibyitugatuga byose nibyo tumaze kubona byose byaratsinzwe mu izina rya Yesu turabitsinze mu izina rya Yesu imbaraga z'umwijima z'abadayimoni zituma abantu badakura zituma abantu badahinduka mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ishobora byose uri Imana ikora imirimo ikomeye n'ibitangaza ni wowe twizeye papa Imana yumva gusenga kwacu mara imbaraga zose z'urupfu mara imbaraga zose z'abadayimoni iterabwoba ryose abatinya urupfu abatinya ibiteye ubwoba bya nijoro na kumanywa aho tugera aho tukumva tudafite imbaraga dusubizemo imbaraga tuneshereze Imana abarwayi ubahe gutsinda Imana we urakwiriye kandi urakomeye uri mwiza urahebuje ni wowe imbaraga zacu Imana ni wowe byiringiro byacu data
turagushima uyu mugoroba twongiye kuzana igihugu cyacu mu maboko yawe mu biganza byawe twongiye kuzana abanyarwanda Afrika yacu tuyizanye mu biganza byawe mana iyi karere kacu tukazanye mu biganza byawe turategeka imbaraga z'uburwayi zose zitsindwe mu izina rya Yesu turategeka imbaraga z'umwuka mubi zose z'abadayimoni iterabwoba rya Satani ritsindwe mu izina rya Yesu mana ufite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi ni wowe twizeye mana sanga bariya babuje amahoro sanga bariya bose babuze uko bagira abumva bafite ubwoba abumva bihebye mu izina rya Yesu ibibazo byose ibikandamije n'ibishaka kudukamira byeyuke mu izina rya Yesu imbaraga z'ubukene zishire imbaraga z'indwara zose zishire imbaraga zose zitera ubwoba zishire turazimwaza mu izina rya Yesu imbaraga z'abarozi imbaraga z'abakonikone imbaraga za Satani zitsindwe mu izina rya Yesu mana uri igisubizo imbaraga zawe nizo twizeye mana uriho kandi wahoraho mana wabayeho mana uzahoraho iteka ryose tora tukwizeye imbaraga zawe ziganze ukore imirimo ikomeye n'ibitangaza kubw'ineza yawe n'icubahiro cyawe turakwizeye mana ugendere igihugu cyacu ugenderera Afrika yacu ugenderera akarere kacu mu izina rya Yesu ugenderere Congo ugenderere Burundi ugenderere Rwanda ugenderere Kenya ugenderere Tanzania ugenderere Sudan ugenderere Uganda mu izina rya Yesu ibi bihugu by'ibiyaga bigare imbaraga zawe zigaragare mana iterabwoba rya Satani rihagarare mu izina rya Yesu ugenderere abavandimwe bene data abakristo abavandimwe mana ndasabira imiryango yacu ndasabira abana bacu ndasabira abagabo abagore ubasange ubiteho ubagirire neza abafite ibibazo mana wabere igisubizo imbaraga zawe ziganze kuva none n'iteka ryose ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen mana w'umugisha kandi mana igufashe ndagira ngo nyongere kandi ngusabe gukora subscribe wo turayikora kugira ngo tujye tujyana nawe giye dutangiye ko tuzajya dushobozwa kose tujye tubana nawe mana yo mu ijuru igw'umugisha wakoze kubana natwe tuzasubira ejo mu materaniro yacu yo mu rugo ya mu gitondo ku cumweru bahaye kaze kandi mbifurije icumweru ciza cy'umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen guma mu rugo Yesu aguha umugisha.
Thank you.